Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Ku wa gatandatu, itariki 16 z'ukwezi kwa gatanu, ni umunsi wa 136 mu minsi igize umwaka. Isezerano ry'umunsi: Mbese si njye ubigutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Isezerano ry'umunsi biravuze ngo ntukuke umutima, witinya, kuko ibyo uzagerageza gukora byose Uwiteka Imana azabana nawe. Ijambo rirambwiye ngo: "Mbese si njye ubigutegetse?" Ijambo nimba rivuze ngo Imana irabigutegetse, ntutinye, aho uzajya hose ntuzakuke umutima. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, turagushimiye yuko ukomeje kubana natwe. Tugushimiye yuko utwongeye undi munsi wo kubaho, kandi ukaba uduhaye isezerano rivuga ngo ni wowe ubidutegetse, ndetse uravuze ngo ntacyo tuzaba kuko turi kumwe nawe. Shimwa, kuko Mwami wanjye witeguye kugendana natwe. Ubwoko bwawe buhereza umugisha kandi ukomeze kuburinda mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Urakoze, amen.